Iranze irananiranye, ubwo ibyaha bikorerwamo yarenze urubibi Imana yayigeneye, akagiye kuba mu kitege. Nabonye marayika aguruka afite ubutumwa bw'iteka ryose, ngo abubwiriza amahanga yose, indimi zose hamwe n'imiryango, mwubahe Imana muyihimbaze, ibyo nibyo bizabakiza. Nabonye marayika aguruka afite ubutumwa bw'iteka ryose, ngo abubwiriza amahanga yose, indimi zose hamwe n'imiryango, mwubahe Imana muyihimbaze, ibyo nibyo bizabakiza. Ibyaha byakorerwaga i Sodomu hariho ubutinganyi bukabije, byarakaje Imana biranayibabaza, maze ihitamo kubarimbura. Nabonye marayika aguruka afite ubutumwa bw'iteka ryose, ngo abubwiriza amahanga yose, indimi zose hamwe n'imiryango, mwubahe Imana muyihimbaze, ibyo nibyo bizabakiza. Nabonye marayika aguruka afite ubutumwa bw'iteka ryose, ngo abubwiriza amahanga yose, indimi zose hamwe n'imiryango, mwubahe Imana muyihimbaze, ibyo nibyo bizabakiza. Mwijuru ubu imanza zaratangiye, kubera ibyaha bibera mu isi, hagiye kumvikana ijwi rikomeye, uwera wese nagumye yere. Nabonye marayika aguruka afite ubutumwa bw'iteka ryose, ngo abubwiriza amahanga yose, indimi zose hamwe n'imiryango, mwubahe Imana muyihimbaze, ibyo nibyo bizabakiza. Nabonye marayika aguruka afite ubutumwa bw'iteka ryose, ngo abubwiriza amahanga yose, indimi zose hamwe n'imiryango, mwubahe Imana muyihimbaze, ibyo nibyo bizabakiza. Mwubahe Imana muyihimbaze, ibyo nibyo bizabakiza. Mwubahe Imana muyihimbaze, ibyo nibyo bizabakiza.